Intangiriro igice cya 15. Imana igirana isezerano na Aburamu. Ibyo birangiye Uhoraho abwira Aburamu mu nzozi ati: "Aburamu, ntutinye, ndi ingabo igukingiye, ibihembo byawe bizaba byinshi cyane." Aburamu arasubiza ati: "Nyagasani Mana, wampa iki? Njyewe ngiye gupfa nta kana, kandi uzanzungura ni Eliyezeri w'i Damasi." Ati: "Dore nta rubyaro wampaye, none ngiye kuzungurwa n'umwe mu bagaragu banjye." Uhoraho niko kumubwira ati: "Ntabwo ari wowe uzakuzungura, ahubwo uzazungurwa n'uzaturuka mu maraso yawe." Nuko Uhoraho amujyana hanze, aramubwira ati: "Ubura amaso urebe hejuru, maze ubare inyenyeri niba ushobora kuzibara." Nuko aramubwira ati: "Dore ni kuri urubyaro rwawe ruzangana." Aburamu yemera Uhoraho, bituma amubonamo ubutungane. Aramubwira ati: "Ndi Uhoraho wagukuye muri Uri y'Abakaludaya, kugira ngo nzakugabire iki gihugu." Aburamu arasubiza ati: "Nyagasani Mana, nzabwirwa n'iki ko nzagitunga?" Uhoraho ati: "Jya kunshakira inyana y'imyaka 3, uzane n'ihene y'imyaka 3, isekurume y'intama y'imyaka 3, hamwe n'intungura n'inuma." Aburamu amuzanira ayo matungo yose, ayasaturamo kabiri, igisate kimwe akirambika imbere y'ikindi, ariko inyoni ntiyazibaga atyo. Inkongoro ziza kurya izo ntumbi, Aburamu arazirukana. Izuba rigiye kurenga, Aburamu afatwa n'ibitotsi, arasinzira araheranwa. Ubwoba bumutaha ari bwinshi, abutewe n'umwijima w'icuraburindi. Uhoraho abwira Aburamu ati: "Menya neza ko abazagukomokaho bazasohokera mu gihugu kitari icyabo, bazakibamo abacakara, bazicishwa uburetwa imyaka 400 yose. Ariko abo bazaba barabereye abacakara nabo nzabahana. Hanyuma abazagukomokaho bazahimukane ibintu byinshi. Naho wowe uzigendera mu mahoro, usange ba sokuruza bawe, uzahambwa mu mahoro ugeze mu zabukuru. Bazagaruka ino ku gisekuruza cya kane, kuko ibyaha by'Abahemori bitarashira inyuma." Igihe izuba rimaze kurenga n'umwijima umaze gukwira hose, ifumbi icumbeka n'ikibatsi cy'umuriro binyura hagati ya za nyamaswa zaciwemo kabiri. Uwo munsi Uhoraho agirana isezerano na Aburamu muri aya magambo ati: "Iki gihugu ngihaye urubyaro rwawe, kuva ku ruzi rwa Misiri kugeza ku ruzi runini rwa Efurati. Ni igihugu cy'Abakeniti, Abakenisi, Abakadimoni, Abaheti, Abaperezi, Abarefayimu, Abahemori, Abakanahani, Abagirigashi n'Abayebuzi."